Ugiye kwigira shuri. Ikintu ngiye kukubwira, hatazagira umuntu n'umwe ubimenya. Abantu bo duturanye bagira umunwa. We ndabizi, ntabwo wabivuga. Uyu nguyu, kino ni igicupa cy'umweru, ariko n'ibiyiko. Aya ni amafurusheti yonyine twari dusigaranye hano. Iyi safuriya uzi ukuntu ikomeye? Iyi safuriya iva mu Butaliyani. Ndi kuyibona. Kano gasafuriya ni agataliyani. Uzi ko bose ayiguze 35,000? Ndi kumwirembo. Ni 500. 500? Oya, ni menshi. Urumpa 25. Reka, ntabwo naguhenda, uri inshuti yanjye n'ibintu byose niwe nzajya, niwe nkunda kubiha, sibwo? Irakomeye, ndi kuyumva. Kandi n'izo furusheti n'ibyo biro 2 by'umunyu, sibyo? Ubwo rero umfundikire neza umunyu, upfundikire neza, upfundikire neza. Okay. Fata. Ubwo rero ariko hatazagira umuntu n'umwe ubimenya. Reka, nawe nabibwira. N'abantu bo mu turere utazabibabwira, siko? None se ibiyiko nibyo byonyine mugira? Ubushobozi aribyo byonyine dusigaranye, ibindi byose siho nabihaye. Biriya byose urunde, ugenda urunda uwanyuze uko biba warabikwiye. Iyi safuriya ntayikunze. Se nyoko, nta nuko nyikigurishije. Ngo iki? Nta nuko nyikigurishije. Niyo ngende kuguha ibintu, warangiza ukavuga ngo ibindi biri hehe kandi wowe nabihaye. Ibyo tubyihoreye, nta kibazo. Ubwo rero nsigira amafaranga ubugendeye na bose ataraza. Reka. Ibiro 2 by'umunyu, amafurusheti 2 n'isafuriya. Sifura, amafurusheti nayo inyongeje. Nta kibazo, nta kibazo. Kubera nkuguriye imari. Nta kibazo. Erega wowe uri umuntu wanjye. Nsigaje. Ndakwemera. Ubundi nzangwa n'urugi. Ndakwemera cyane. Byagira ubuntu buteza urugi. Ni njye bundi wumvaga baca umugani ngo gira ubuntu buteza urugi. Ryari umuntu nahaye urugi. Inzu yanjye irara irangaye namuhaye urugi. Kandi nkazajya nanayibamo. Ntabwo wowe ndakwemera. Ubwo nsigira amafaranga ari? Amafaranga se amafaranga ko nawe nitwaje wajya kuyareba mu rugo ra? Nsubiza, nsubiza. Niba unafite menshi, ndakugaruza. Kugira ngo imari ncike. Nzayaguha. Kugira ngo imari ncike. Aya ntabwo ubwenge bw'Abanyarwanda ndabuzi. Subizi si subizi. Wowe w'imari ukenera n'icyo kintu usigiye. Ujya dore. Uza uwo ugeze imbere bakaba bararashe, ukirukanka ukabugiyemo amafaranga. Wapi se kubizi ntabigukora. Iyi safuriya nayikunze. Oya, ntabwo yancika. Ujya uye baba gwiri. Nta mafaranga ufite, ubanza ugikora. Oya. Iyi Bora safuriya. Rishyura, kayishyura, rishyura, rishyura. Niba ari na menshi, ndakugaruza. Iyi safuriya irakomeye rwose, yiguze mu 35,000 mwirebe shana. Ko ari uko nagendanye ra. Ntabwo wabura amafaranga wowe. Ubwo se n'ibishyeye wirirwa uranywa, wabura amafaranga? Dore ki ngaho nsubiza vuba nigendere. Aho ngaho ndakusubiza. Urahagera hajya urama 200 angahe? 650 niyo ra na 750. 2,750, ibiro 2 by'umunyu n'isafuriya. Icya iyi. Ni icyatanu. Eya. Nibyo. Ni icy'750. Ibyo aribyo byose, ariko ntabwo nyifite hano. Wowe genda, ndaje nakuzanira iwanyu, sibyo? Ndakuzanira nose. Nanjye ntabwo nakwizera ariko. Ese ndizo ntabwo nyakuzanira? Umajije kunyizera kangahe nkayakuzanira? Oye. Niba nkwaye ibintu bihagaze 1000, ukaba umpaye icyatanu, ukaba umpaye 200 ingahe? Ubwo uri kumva, ndaje nyakuzanira, sibyo? Kandi igenda bose ataraza, igenda, igenda bose ataraza. Nk'uyu cya cya cya. Ariko wibuke uyanzanire. Amafaranga ndayakuzaniye. Mbese ngiye ndambura, ndambura ya njyewe natije umuntu urugi, inzu yanjye irarangaye, ngo ndakwambura ngo angahe ya basi basi umva nkubwire. Ugiye kumbwira iki? Ugiye kumbwira iki? Se bwose kuri gushaka kugenda? Ndagiye nyine. Ntuzi ugiye he? Ntanakerewe. Ugiye he? Ampaye. None se uyu munsi ntabwo turi. Se bwose nawe nsigaye mbona utita ku nshingano z'urugo. None se uragira ngo Uvuga niba urugo rukunaniye, dushaka undi mubosi uruzamo uwo tukwirukanye. Turarya nyine. Genda genda. None se uragira ngo Urugo rwarakunaniye, wowe narakubonye. We genda uteke. Ibaze ko urugo nta n'ikintu na kimwe gihari, nta byo guteka, nta byo gutekamo, nta masahane, nta biyiko byo kurisha ibiryo biri ku isahane. Ubwo se bizagenda bite? Ngo nta biki? Nta kintu na kimwe gihari, nta munyu. Reka duhere ku munyu, nta munyu uhari, nta munyu uhari. Uzi ibyo bintu uri kumbwira ni ibi? Nta munyu uhari, ibiro 4 byose by'umunyu byari bihari byamizwe n'iki? Ntuzone winjiza ujya ibiryo bitarimo umunyu, ku buryo mva ko umunyu utashize ntawe uteka. Ku buryo umunyu nazanye ejo wambwira ngo urashize, ibiro 4? Ntuze mu ijoro wariye ibiryo bitarimo umunyu? Watetse se ibiro 4? Ntuze abaturanyi bacu bumva ko batajya. Urabizi twari duturanye n'abaturanyi b'abatindi, bose baraza bakaza gusaba umunyu hano, ndawubaha. Ubwo rero uwo natetse mu ijoro wabonye wari usigaye, naho undi munyu uhari. Muri make nta munyu uhari. Ndaje ndahereza umuntu awukuzanire. None se uri kuvuga umunyu wonyine? None se nta n'isafuriya n'imwe ihari? Amasafuriya yose yarashize. Yarashize? Amasafuriya yarashize. Amasafuriya? Amasafuriya yarashize. Ushobora kuba uri kwitiranya, ni inkwi uri kuvuga cyangwa ni inkwi cyangwa Inkwi, amasafuriya. Ko numva uri kwitiranya ibintu. Izo bose njyewe kubona ndi igicucu. None ngo iki? Cyangwa niwo gicucu. Ntacyo, ikidari ngo ni iki? Ni amasafuriya ntayahari. Amasafuriya se n'umunyu ngo arayonze, ni amazi ngo aramenetse, amasafuriya agiye he? Ese bose iyo bavuze ngo nakurama kudapfa, uwumve. Biba mu masafuriya yarapfuye? Amasafuriya nakurama kudapfa, nta kintu kizabaho imyaka 100,000. Ari amasafuriya naje nyasanga hano, none uri kwibaza uko yaba akiriho. Ah, waje uyasanga hano? Naje Kuki nyasanga. Wayasanze hano nyine, wasanze yarabaye. Maze nyine nakurama kudapfa, nta kintu kijya kirama kitazaba. Wayashyize he? Usibye n'imisozi irarimbuka, isafuriya. Wayashyize he? N'izi safuriya. Ariko rwose kuki ushaka kugira umunyabwenge? Nyine amasafuriya wayashyize he? Kuki ushaka kugira umunyabwenge ugakara? Wajya utekereza hafi ubwonko bwawe, umutwe wawe wajya uwukoresha wogoshesha, ukareka kuwukoresha utekereza. Nyine mbwira amasafuriya washyize. Ubu ngubu wewe reba uko ngana, bagufasha bakagushyira hejuru y'umuriro. Wansubije. Bagufasha bakagushyira hejuru y'umuriro, sibyo? Ubwo wamara igihe kingana iki utarashiraho? Isafuriya yirirwa hejuru y'umuriro mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Iyo safuriya yaba ikomeye gute ku buryo yirirwa hejuru y'umuriro itarashira? Ibaze umuriro wotsa n'ibuye. Ariko ibyo uvuga nibyo birumvikana. Nibyo birumvikana. Ubundi ngenda umunyabwenge. Ndaje ndakora, ntacyo, ndaje ndagura isafuriya. Isafuriya yarashize, yarahiye, nayo yahiriye. Ubwo irazana n'umunyu? Irazana n'umunyu. Okay, sawa. Ntuzi nibyo byonyine ko ushaka kwigendera. Nta kintu na kimwe kiri mu rugo. Umusahane numara kuwutekera muri iyo safuriya n'uwo munyu, urabirira kure. Mbese kandi isa n'ibyo byagenze gute? Umusahane nyine nayo. Ejo bundi nigeze kumva ibintu biparamugana mu nzu hariya. Birashoboka ko ari imbeba zari zakoze umunsi mukuru zikayitira, kandi imbeba nazo ni imbeba nyine, ntabwo zijya zitirura. Nazo ntabwo zayazanye. Ubwo nta masahani nabwo ahari? N'ibiyiko. N'ibiyiko ntacyo ubwo. N'ibiyiko byose byaragendanye. Ntacyo, ubwo ndakuzanira ibindi. Ese ubundi bijya kugenda kuki utaraye umbwiye se? Enye. Kuki utaraye ubimbwiye? Inde? Wowe, kuki utaraye ubimbwiye? Ibiki? Ibyo bintu uko byagiye. Ese rwose njyewe wowe uri igihe ukabyirebera, ariko uzi ko ugiye kuzagira akaradi. Nyine ko utaraye umbwiye yuko ibyo bikoresho bidahari? Wese ugiye ukabyirebera, ntabwo uhabona hano babiri. Tugende mu kabati ubanze ugere ku bikoresho. Tugeze ahantu imbeba zibika, njye ndahari. Uratangiye gusuzugura nanone. Ahantu imbeba bavuga ngo ni agasuzuguro. Tugende unyereke. Inoze imbeba njyewe ngiye kubyihereza nayitije. Tugende turebe mu Ariyo kabati. yabyihereye. Tugende unyereke aho uzabijyanye, tugende turebe mu kabati. Akabati k'imbeba se? Ubwo wamenya ko abaheya akabati k'imbeba? Imbeba se mu nzu zazo? Reba uriya mwenge ukuntu ungana, ubwo wasesera. Kandi nubwo mba mbona nawe usa nk'uwize, uri igicucu. Ndi igicucu? Sawa sawa sawa. Ubwo nyine birivanze, umva rwose. Tugende unyereke ibyo bintu. Nta n'ikintu cyo guteka gihari. Tugende turebe. Nta bihari, stock Tugende turebe muri hose. stock nyine, turebe ko nta Stock yose yarashize. Nta birimo. Nta kintu na kimwe kibamo. Reka ajye kubyirebera. Uguze ngo ni urwenya se? Nta kintu kibamo. Kabyirebere. Reba yenda nushaka urebe ni na hehe sha, ko nzi ko nta kintu kibamo ariko. Hari ibintu ntajya nkunda. Eh? Wumva. Ubu nanjye ndabizi ko utajya ukunda kurira ku meza. Witonde gatoya, uretse Eh, ubundi ntabwo ukunda, nta nubwo ukunda n'injaga, ndabizi. Uretse ubura wagiye umbeshya ibintu byinshi, ndakwihorera. Tugende unyereke stock ngiye yari yuzuye ahantu yagiye. Inde se? Buriya hari ibintu ukinisha. Umuzi wowe. Ye baba we, stock ugomba umbwira ahantu ibintu byo kurya. Umva nyine nkusobanurire. Ntabyo numva, ziba jewe ibyo kurya byagiye hehe? Ibigize se niba ibindi bintu byashize, kuki utumva ko stock we? Urafata umuntu nka makangu ukumva ubyitondemo, ubyitondemo. Ibigize? Nimba ibyo kurya babikiriye bene wanyu bose, wapakuruka bibashyira. Nabyo binsobanurire. Ubwo rero Ziriya stock byari birimo byagiye hehe? Ubwo iby'iwanyu birabyutse rero. Byagiye hehe? Ubwo iby'iwanyu birabyutse. Ubu niba no kuvuga ko ibintu byose byashize, ubwo utangiye kubaza ngo abantu babishombye, aha ubwo byagoranye. Wumva. Ubwo Witonde. byagoranye. Urambwira aho wabishyize cyangwa? Ibigize kandi? Iriya stock byari birimo byagiye hehe? Inde? Iriya stock byari birimo byagiye hehe? Oya, ziba, wimbesha umutwe, byagiye hehe? Nibigize kandi nyine? Iriya stock yagiye. Hashize ni ngaho nyuma nyumvire stock, niba ibintu byarashize ubu ngubu, umuceri n'isafuriya ni igiki cyagashize mbere? Isafuriya yarashize, umuceri niwo wasigara. Ugiye kwigira sityori? Ishyori. Ugiye kwigira sityori? Ishyori.